bakureba kwitegereza Imana ijye gukora ubukwe bw'umugisha. Imana yo mu ijuru irambwiye ngo hera aka kanya amaso yawe irayakijije ubuzima bwawe, mbese icyo bita kwivurugutwaho n'umuntu. Kuririmba abantu benshi bakabyibazaho kuririmba Imana. Haleluya. Kuko naje gusanga ari igikorwa cyiza no mu ijuru tuzakora duhora turirimba tunahimbaza Imana, kubwiriza bizarangira, hanura bizarangira, ariko kuririmbira Imana byo bizahora hite. Bivuze ko kuririmba bikora bikunze Imana umugisha kurusha undi muntu wese vuba vuba. Imana ishimwe rero, ari byo tuzasora n'indirimbo rero bikemera. Amena. Haleluya. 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 Imbaraga zo gusenga, imbaraga zo gusenga zibasha gukuraho ibyari imisozi imbere yawe. Imbaraga zo gusenga zibasha kongera kuzana amahoro muri wowe. Haleluya. Imbaraga zo gusenga zibasha gusanga handi ubona wongeye kumva ko wihebye, handi wumva ko wongeye gusubira mu bihe wanyuzemo, ariko mu mbaraga zo gusenga zitayabinivo zikongera zikakubatura, zikongera zikagukomeza. Yo haleluya, yo haleluya. Mu gusenga habamo icyo bita imbaraga, mu gusenga habamo icyo bita power. Oh haleluya. Mu gusenga hongererwamo izindi imbaraga. Mu gusenga habasha kongera kuguha ubusabane n'Imana. Imana ishimwe. Haleluya. Niba hari ikiba cyakugoye mu gusenga hakongera kongererwamo izindi imbaraga. Ijambo dusomye ritubwira ubwo Yesu yagiye mu gashyamba kitwa Getsemani agiye gusenga. Ngera agiye gusenga n'umubabaro, ngera agiye gusenga n'agahinda, ntabwo yaragiye gusenga ko yari yishimye, ahubwo yagiye gusenga kuko yari afite agahinda kenshi. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Yari afite umubabaro, yabonaga ibigiye kuba, yabonaga ibigiye kumubaho, abona ibigiye kubaho kandi, ariko afata igihe cyo gusenga, afata igihe cyo kwinginga Imana, abwira Imana, abwira ababiri bari muri bo, arababwira ati nimuze tugende ku musozi witwa Getsemani tujye gusenga. Haleluya. Haleluya. Gira mugenzi wawe ngo dusenge Imana. Mu gusenga habamo icyo bita imbaraga, mu gusenga habamo icyo bita komorwa inguma. Haleluya. Tutagize ibihe byo gusenga ntabwo uyu munsi twahagarara ngo dushikame, ariko hari umuntu uri indani inyuma ubasha kudukomeza. Imana ishimwe. Haleluya. Kure kuba amaraso Yesu akomeye, menyekana kubona kandi ukiza mu izina ryawe Yesu Kristo. Amen. Agutse ko bigeze mu ivi aha byarekuye, asiga mu bwoko aha mu rubavu byarekuye, no mu itako byarekuye, kimuke mu mugongo akaguru cyarekuye. Urumva birekuye, bindukira ku mugongo wawe, bindukira nyandebe hano mu ngewe hano, umugongo wawe uhindukize. Uwiteka Mana
unama. Izina rya Yesu unama. Izimbaraga zimurekure. Ongera unamuke. Izimbaraga zimurekure. Izina rya Yesu ongera uname. Izimbaraga zimurekure. Izina rya Yesu ugeza hasi. Izimbaraga zimurekure. Izina rya Yesu ongera unamuke. Izimbaraga zimurekure. Izina rya Yesu Kristo ihute vuba. Ihute ndi kugusenyera Imana muje kubahora muri wowe. Ongera uname gatoya. Izimbaraga zimurekure. Izina rya Yesu Kristo. Imbaraga zafashe ubuzima bwe. Izimbaraga zafashe umugongo we. Izimbaraga zafashe amaguru ye. Izimbaraga zimurekure. Izina rya Yesu Kristo. Menyekana ko Yesu uhora. Menyekana ko Yesu utegeka. Amen. Kora ku maguru. Mwizina rya Yesu unamuka. Izimbaraga zimurekure. Ongera unamuke. Izimbaraga zimurekure. Ongera uname. Izimbaraga zimurekure mwizina rya Yesu. Izimbaraga zimurekure ongera unamuke. Wajya gukora ku maguru yawe. Wajya guhagura unamuke. Wajya guhagura. Yari byaranze. Ntabwo wajya kugeza ku maguru. Iko Imana mutwaye kubera amashyi. Amen. Kirarekuye ni kirekuye. Kirarekuye ni kirekuye. Mama ya. Waikomea amashyi. Umaze igihe kingana gute umeze gutya? Umaze igihe kingana gute? Uri kubabazwa n'umubiri bingana gutya? Umwaka wose ubabajwe n'umubiri. Ntusinzire. Imana iguhaye ibitotsi. Imana iguhaye kuryama ugasinzira. Uwiteka arakubohora. Amen. Amen. Imana irakubohora. Ibyishimo wari warabuze muri wowe Imana iguhaye umunezero. Mu mbaraga zo gusenga Imana irabohora. Amen. Imana yo mu ijuru irambwiye ngo uhere aka kanya amaso yawe irayakijije. Irambwiye ngo nta muganga n'umwe uzongera gukora ku maso yawe. Kandi kuhorande kuyo kubagwa ku maso yawe. Amen. Wari uyifite n'uyifite. Afite randevu yo kubagwa. Imana irambwiye ngo ayo maso yawe ikuyeho randevu yo kubagwa igije inyuma kugira ngo imbaraga z'Imana zihore mu buzima bwawe. Yesu ndagushima. Tayabiriva. Imana irambwiye ngo mubwire ngo diyabete iri muri wowe Imana irayimanuye. Irambwiye ngo iyi diyabete yari yoroshye ariko kuko imbaraga z'Imana
nagiye kubona mbona hari imigozi yari ikuboshye, imigozi ikuboshye ikubuza kugira ngo ujya, ikubuza kugira naho ugana, ikubuza kugira icyo ugeraho, ikubuza kugira n'icyo ufata. Imana ngiye kubona mbona imigozi yose iri ku buzima bwawe Imana irayiciye. Ijuru nawe ubwiye ngikuye inyatsi ku buzima bwawe guhaye kwakira. Amen, haleluya. Imana iguhaye kwakira, hari imbaraga z'Imana zo gukora ku buzima bwawe. Haleluya. Ikindi kandi Imana yo kwishyura guhera akakanya kwishyura ideni riri imbere yawe. Haleluya. Ikindi kandi Imana yo kwishyura mubwire ngo igukuye kuba kwigunga ukumva uri wenyine, ukumva nta wundi muntu watakira. Imana ikuyeho kwigunga muri wowe. Hari ikintu Imana ikoze ku buzima bwawe, hari ubuzima bwawe Imana yo mu ijuru yimuye igashyira ahandi. Bivuze ngo hari ubuzima uri kubona ukabona ubuzima bwo gupfundikanya. Imana igiye gukora ubuzima bwo gupfundikanya iguha ubundi buzima. Duhereze Imana icyubahiro. Amen. Imana igiye gukora ubuzima bwo gupfundikanya iguha ubundi buzima. Uzashima izina ry'Imana kuko hari Imana, hari ibyo urambiwe Imana yabirambiwe ku buzima bwawe. Haleluya. Kandi igiye gushyiraho iki iherezo. Imana ishimwe. Ugiye kuva ahangaha ubona hari kimwe buri kimwe buri kindi Imana ishyiraho iherezo. Ikindi Imana irakubakiye. Haleluya. Imana ijya yubaka urugo rugakomera. Imana ishimwe. Itubatse umva rwasenga, ariko Imana irashimira yagize irakubakiye. Yicara Imana gushirwa umugisha. Haleluya. Tizamo n'icyubahiro Imana. Haleluya. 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 Imana ishimwe. Amen. Amen. Imana itanze minerivare. Imana itanze minerivare ku bantu bafite abana. Urusaku ni rwinshi imbere y'Imana, ariko Imana itanze minerivare. Amen. Haleluya. Haleluya. Abakobwa muhaguruka, Imana ndikumva. Muhaguruka abakobwa, muhaguruke basabwe umugisha wo kwakira urugo. Amen. Ntugire isoni ngo se barambona nakuritse ngo se ngo n'ibindi n'ibindi. Imana umukobwa n'umukobwa mufiyemeri ujye bahaguruka mu bakobwa, abakobwa banze bahaguruka. Mufiyemeri ajye yicara gatoya kuko ruganye mufiyemeri umwanya w'ikiranya umukobwa. Amen. Haleluya. Haleluya. Imana yo mu ijuru yababwiye guhindura amateka yawe mu buzima bwawe. Amen. Uyu munsi icyo bari kukubona ngo ntabwo aricyo bazajya kubona mu minsi iri imbere. Uko Uwiteka agiye kugirira neza, hari imbaraga mbi Imana ikuyeho ku buzima bwawe. Zagukoza ibyo tukugezaho mu miryango y'iwawe. Uwiteka agiye kukugirira neza yicare. Imana iguha umugisha wo kwakira urugo rw'umugisha. Umukobwa, ikintu gitumye bahagurutsa hano, umukobwa wese agiye kubona ubwoko bw'Imana. Urashaka umugabo we kwicaye gatoya, hari abana bagomba kwicara gatoya. Amen. Haleluya. Ndarenze nyine n'abana gatoya kuko ejo bazajya ku ishuri. Haleluya. Ndashaka icyo bita kwihuta kw'Imana. Imana itanga ingo z'abakobwa ari ahangaha. Haleluya. Imana ikora ku buzima mu mbaraga z'amasengesho. Imana ihindura amateka ku buzima bw'abakobwa ari hano. Mukobwa, nagiye kubona mbona ubuzima bwawe mbese icyo bita kwivurugutwaho n'umuntu, ariko umuntu asa naho agiye mu buzima bwawe bikarangira kubabaje. Ngenda misobanuro gutyo, ariko ijuru rirambuye ngo icyo gikomere wagize muri bo Uwiteka nyine waracyomoye ajya kugira neza. Amen. Haleluya. Kubona uko imbere yawe, ndikubona uko imbere yawe, ariko harimo akantu kari kwitambika kugira ngo utabasha gushikira icyo Imana avuganye nawe. Ariko ngiye kubona mbona hari umuntu umanuye password, mbona ari urufunguzo no guhereje. Ijuru rirambuye ngo ifunguye ibyo byari bifuza ku buzima bwawe. Amen. Ikindi nabonaga harimo umuntu wo hanze mu gihugu cyo hanze wabuze gato kugira ngo wambuke ugende. N'uyu munsi n'iyisa iyo bitekereje bibona ihirahiro, bibona uko byagenze, ariko ngiye kubona mbona ijuru riturutse riguhaye ibyangombwa byo kugenda bikemera. Haleluya. Riguhaye ibyangombwa byo kugenda bikemera. Ikindi mbona ijuru riguhaye akazi k'umugisha ko imwijura gusinya. Ikindi nabonaga hari impapuro wasinye, hari impapuro wadepoje ahantu, ariko niwahamagara ugiye kubera muri ijuru ryose riraguhamagara cyangwa umwana w'umuntu. Mbonye ijuru risinye kuri zino mpapuro urahamagawe. Umukobwa ibanje kugutunguza ubukwe bwihuse kandi bw'umugisha. Amen.
amarira warise muri wowe mbonye Uwiteka yaguhojeje Imana ishira kurengeye cyane kandi iragutaba usanga aragawushima Imana burya cyagiye nabonye ubwoko kw'Imana ari Imana ikoze kuri wowe yicarira hari imbaraga z'Imana zongeye kubohora ku buzima bwawe amen akindi mukobwa umaze kubwira ngo narasenze naragusenze pe aho bigeze shiraho iherezo nakubeshye wayibwiye urayibwira uyibwiza ukuri ariko niko kuri warasenze si ubese na yewe manzare avuga ari mahanga yasenze bake ariko basize baba basenze ni bake wafite imisozi wagipumatsi warihirisha ubusa amasengesho wakoze ubwawe n'igifu byageze aho ubwana n'igifu kubera amasengesho ariko ijana n'ubwiye guherera aka kanya gusiga kwawe kumvishije Uwiteka kugirira neza amen haleluya kuko Imana yo mw'ijuru ikukubera icyangira cyose cyari kiri ku buzima bwawe ikwambitse igikundiro ku buzima bwawe amen Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro ikindi Imana yo mw'ijuru yambwe mubwire uhereye aka kanya n'uyu munsi niyo tariki usinye ku buzima bwawe kuko Uwiteka barakurengeye amen Imana yo mw'ijuru irakurengeye kandi iragutabaye haleluya aparaga ngo bya bindi by'ibitagihembye bindi hariya kurya oya kuko muri iyi minsi ni kubona hari umuntu w'umunyamahanga uri gusa muri kuvuga rero utari guca neza amen umuntu w'umunyamahanga si umunyarwanda umunyamahanga babaho bivugana byari kuvugana gusa bikarangira ariko mbonye ijuru ugiye gusinya ku buzima bwawe amen haleluya ikindi kubona hari umuntu n'abantu babiri hari umuntu haleluya aragusumba ni igikara umusore we amen haleluya ubazima n'ubu cyangwa se Imana ishimwe kuko igihe ni igihe Imana yese igihe ni iki mwezi Imana icyubahiro amen haleluya igihe ni iki mweze ku Imana ishimwe yo haleluya haleluya reka duheze Imana icyubahiro haleluya umva mukobwa Imana yamwishije itagira uko igenza ku buzima bwawe bakureba kwitegereza Imana igiye gukora ubukwe bw'umugisha ndabivuze ntaho ngiye ntaho nzawe kuko hari imbaraga zo kurwanya agace imiryango y'iwanyu uyu munsi Uwiteka bagenda aca ubuzima bwawe amen nushaka ufite imyaka ariko Uwiteka n'ingabo asinya urugo ku buzima bwawe ngiye kubona amagambo y'agati abantu bose bazatanga duhereze Imana yacu icyubahiro kuko Imana iguhaye ubwiza amen Imana iguhaye ubwiza ufite sheri nawe ufite uramufite n'umufite arahari umuntu wese akakwanga nta kintu ukunda kureshya umuntu wese akakwanga
maso yawe. Uwiteka nyine ngararohoye ku buzima bwawe. Hari ikintu Imana ikwiye ku buzima bwawe. Uzabona imboni yawe, Imana yongeye kuguha kuyibona neza. Ndani imbere imboni bavuga ko hari kudema ikibazo. Imumbone imimboni. Ariko Imana ikuye mu mboni yawe. Imana yongeye kubohora hari igihu Imana ikuye ku buzima bwawe. Neza Imana y'ubujuru cyubahiro. Oh haleluya. Yo haleluya. Senga cyane umugabo we. Gusenga cyane kuko nabonaga Imana ikurinze abatubuzi. Imana ikurinze umuntu waza kutuburira. Mbonye Imana ikurinze cyane kandi agushigikiye. Ikindi kandi mbonye Imana yo mwijuru ijya kugira neza ntuzibagirwe Imana. Amen. Ntuzibagirwe Imana. Kuko mu bantu bari bagiye guhaperime igakora kandi igakora. Ari umuntu afata akagira umufuko. Mbonye Imana yo mwijuru iguhaye perime kandi igakora ku muhanda bikeye. Haleluya. Kuko mbonye ibiganza byawe byaciye umugisha. Ntuzibagirwe Imana. Amen. Ntuzibagirwe iki? Imana. Kuko niyo ibikora duhereza icyubahiro. Yesu Imana ndagushima. Oh haleluya. Oh haleluya. Uyu mugabo yicaye mo hano. Wowe. Amen. Imana ijya kukwica bita agakiza gafatika. Agakiza. Amen. Haleluya. Imana ijya kuguha agakiza. Umenya ko agakiza kari muri wowe. Haleluya. Ubwo niyo Imana yawe Imana ibasha gutanga. Haleluya. Ikindi kandi Imana ijya kuguraho umwuka w'uruserero mu buzima bwawe. Umwuka w'uruserero bwawuze. Ari umwuka umuntu abanga ari umwuka Imana ijya kuguraho iguhe gushikama. Iguhe gushikama iguhe gukomera. Kuko hari imbaraga zigutsikama z'imiryango zigukurura zikaguteza umwuka w'ubukene muri wowe. Ariko Imana ijya gukura umwuka w'inyuma yo mu miryango iguhe nawe umwuka w'igikundiro abantu bose bagukura. Uwiteka nyine barakurengeye. Igiye kuba agakiza Imana itanga agakiza. Haleluya. Ari bawe zirupa rwose kuzabona agakiza kandi Imana izaguha ubuzima. Imana ishimwe. Haleluya. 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 Uraswa gusengera urugendo ruri imbere yawe. Rusengera rw'umugisha. Kuko ndabona urugendo ruri imbere yawe usengera cyane urugendo rw'umugisha. Uwiteka nyine abantu b'umugisha. Amen. Usengera cyane kuko Imana ikaguha icyo bita umugisha muri uru rugendo. Amen. Imana ishimwe. Kandi umwaka utaha gusenga neza Imana izagaruka iguha umugore w'umugisha. Gukorera ubukwe kujya gutungura igitangaza gikomeye. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Ndabivuze. Yena kuko byose byarasohoye. Nta na kimwe byagite kitasohoye. Imana ishimwe. Haleluya. Mbona ibiganza byawe papa byakiriye. Imana iguhaye kwakira muri iyi minsi. Kandi nawe biragutunguye. Imana iguhaye kwakira cyane. Ikindi kandi mbona Imana ibohoye ugutwi kwawe uru ruhande rwose. Hariho umwuka mbona bagutega buri gihe umwuka wa paralize. Ariko mbonye Imana yongeye gusohora muri wowe uyu mwuka wose irawusohoye. Mbonye ikuyeho muri wowe urongera atambutse biremeye. Imbaraga z'Imana zongeye zigaragaje ku buzima bwawe. Haleluya. Duhereze Imana yacu icyubahiro. Dufite Imana yo gusenga. Imana yacu igira neza abantu bose bakabimenya. Imana ishimwe. Haleluya. Tujya gusenga Imana. Reka tuhereze icyubahiro mu mbaraga zo gusenga. Oh haleluya. Mu mbaraga zo gusenga harimo ubutabazi. Yesu yageze i Getsemani asenga mu mabaro ariko mu kugaruka yagarukanye imbaraga zidasanzwe. Imana ishimwe. Mu mbaraga zo gusenga Yesu agira neza. Imana igakora ibikomeye. Imana ibabonye umurozi wari igihe kinini cyane. Wowe mwa musore Imana irakurukije mu nda yawe. Hagarara. Imana yo mwijuru ibohoye mu nda yawe. Fata ku nda yawe. Hari ibintu Imana isohoyemo wari igihe kinini cyane. Ariko Imana yo mwijuru ibohoye mu buzima bwawe. Data mu izina rya Yesu Kristo. Izi mbaraga zibakura umwana Kristo. Izi mbaraga zicagura mu nda ye nasohoye natwika nasenga bibiri. Menyekane kubera kandi ukiza utegeka Kristo. Menyekane kubera muhera aka kanya nkaka. Izi mbaraga zose zimurekura kubera uhera aka kanya. Menyekane kubera kandi ukiza mu izina ry'umwami wacu Yesu usenge twizeye. Amen. Harakize ni hakize. Hari kukurya bikomeye ariko Uwiteka aragucishije. Duhereze Imana icyubahiro. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Dufite Imana ishobora byose. Amen.
etiki ebanki pitibag mbonye nayo Imana ijigushingiye kandi tuzagiye ukoraho byemere ufunguriza abantu kuri konte byemere neza cyangwa za service amen kuko mbonye Imana kuzamura muko bwira kuzamuye we maso cyane tuzamura Imana icyubahiro haleluya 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 tuyikomera amashyi kuko yitwa Imana aya mashyi yande nani Imana ishobora byose amen amen abaririmbye hari ikintu Imana ikoze mu buzima bwanyu mubwire bivuge mugiye bamwe muri agiye kubibona mwirinde mutagushwa n'ibitangaza kuko Imana igiye kubasanga mwirinde mutagushwa n'iki